Ariko afande, buriya nubwo mumfunze rero, buranjye naje gusanga iyi si yacu atari fair pe. Ubwo se ushatse kuvuga iki, wa mujura we? Turakuzi, uri ruharwa, nta nubwo uzigera uvamo aho ngaho. Ariko afande, buriya urabizi, wamfunga utamfunga n'ubundi nta heza hisi. Naje gusanga nta muntu wifuriza undi neza uretse umujura wenyine kuri iyi si y'Imana, niwe wifuriza abantu icyiza. Ye, ngo iki? None se washaka kwidefanda amafuti yawe? Ha, ariko joriji, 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 avave sha, uyu munsi byagukomeranye. Ngapfa kumbwira numve. None se afande, reba nawe nk'ubu ngubu abarimu baba bifuza ko abana bavuka ari abaswa kugira ngo babigishe. Abakanishi nabo baba bifuza ko imodoka z'abantu zapfa buri gihe kugira ngo babone ibyo bakanika. Abaganga nabo kandi bifuza ko abantu barwara buri munsi kugira ngo babone abo bavura. Noneho afande, umva igiteye ubwoba noneho: abakora amasanduku bifuza ko abantu bapfa kugira ngo bajye babona abakiriya. Yewe afande, noneho igisekeje kinateye ubwoba pe: abapasiteri bo bifuza ko abantu bahora ari abanyabwoba kugira ngo bajye babona abo basengera. Noneho ikibazo, mwebwe abapolisi ho mwifuza ko abantu bajya bahora ari abanyabyaha kugira ngo mubone abo mufunga. Ariko ushaje, uzi n'ikindi? Gabanya amagambo yawe cyangwa ufunge ngo ukatire burundu. Yewe afande, reka nkubwire akanyuma, ubundi nushaka unkatire umfunge burundu pe. Afande rero, buriya abajura bo batandukanye n'abantu bose pe. None se umujura yifuza ko wagura imodoka kugira ngo abone aho azakura rétroviseur, yifuza ko wagura televiziyo kugira ngo abone iyo azira. Urumva abajura nibo bantu bonyine ku isi bifuriza abandi iterambere. Ahubwo rero afande, mbwira, muri abo bantu bose urumva ari nde wifuriza abandi ikintu cyiza? Bravo, bravo, bravo Joriji! Oh, birumvikana cyane rwose, umuntu wifuriza abandi icyiza muri abo bose ni umujura, kuko yifuza ko mwatera imbere akabona ibyo biba. We, ubivuze neza cyane rwose afande, birumvikana pe, umuntu wifuriza abandi neza ni umujura. Ahubwo ndi kwibaza impamvu nkiri muri iyi gereza niba ninjye muntu wifuriza abandi neza, nkanongera nkibaza impamvu waje mu kazi kifuriza abandi nabi, nyamara ushaka wanyiyungaho ubundi nkakwigisha uko twiba. Nyagiso, uraho? Iminsi myinshi pe! Amakuru yanyu se, mumeze neza? Yewe, urebye turi aho, tumeze neza, nta kibazo pe. Nyagiso, none se papa wawe ari hehe? Yewe, mwihangane rero, papa wanjye ntaboneka, ari muri douche. Naho mama wawe se, we namubona cyangwa nawe ntawe uhari? Yewe, ababyeyi banjye bose, haba mama cyangwa papa, bose ntabwo bari buboneke kuko bose bari muri douche. None se Nyagiso, nkawe nk'umwana w'umuhanga, ukurikije igihe bagiriye koga, urakeka bari buvemo nka sangahe? Ni umwanya muto mbe ntegereje? Yewe, ntabwo mbizi pe. Ayiwe yewe, igihe papa yansabaga vaseline njye nibeshye muha super glue. Ayiwe!